Mbese iyo umuntu apfuye bigenda gute? Ese ajya mu ijuru cyangwa muri purigatori? Ese abitwa abazimu ni abantu bapfuye cyangwa ni abadayimoni? Ese wasobanukiwe n'ibyo Satani agiye kwifashisha ingingo y'urupfu mu bushukanyi bwe? Ntuzacikwe n'ibi byigisho kuko uzasobanukirwa n'ibyo byose kandi umenye neza amabeberana y'urupfu. Mwabiteguriwe na Mugisha Eric, mugejweho n'imanda y'imperuka ministry. Nshuti muvandimwe, nongeye gusuhuza, Imana iguhe umugisha. Muri aka kanya tugiye gukomeza kwigana ibyigisho byacu bivuga urupfu n'umuzuko. Mbere yuko dutangira, reka dusenge. Data wa twese, Mana ikomeye, turagushimiye uhabwa icyubahiro. Tugushimiye ko ngiye kuduha umwanya wo kwiga ijambo ryawe. Turakwinginze kugira ngo uze utwigishe mu izina rya Yesu. Amen. Muvandimwe, nk'uko twatangiye ibyigisho, twabonye neza ibyigisho bitandukanye. Uyu munsi tugiye kwiga icyigisho kivuga umuzuko w'abapfuye. Nk'uko twabitangiye ndetse nk'uko twagiye dukurikirana ibyigisho byatambutse, twize uko abapfuye bamera. Twabonye neza uko bamera kandi ijambo ry'Imana ryatubwiye neza yuko abapfuye ntacyo bazi. Uyu munsi tugiye kwiga umuzuko. Iyo dusomye neza amagambo ari muri Yesaya igice cyaho cya 26 umurongo wa 19, tubona amagambo akomeye cyane y'ingenzi ngira ngo duhereho none ahangaha. Hari amagambo akomeye avuga ngo aba bapfuye bazaba bazima, intumbi z'abantu banjye zizazuka, aba mukungugu umwe ni mukanguke muririmbe, kuko ikime cyawe kimeze nk'igitonda ku byatsi kandi ubutaka buzajugunya abapfuye. Uyu murongo wo muri Yesaya utwereka neza yuko abapfuye bakajya mu mukungugu bazazaba igihe bakazuka kandi bakaba bazima. Nk'uko twasomye amagambo akomeye cyane aboneka mu itangiriro avuga yuko Imana ibwira Adamu ko igihe azapfa azajya mu mukungugu, n'iri somo naryo rirayatwibutsa rikatubwira neza yuko aba mu mukungugu bazazuka. Twagiye tubona ibihamya byinshi ndetse n'amagambo menshi agaragaza ibinyoma biriho bivuga ko abantu bapfuye bajya muri purigatori, cyangwa se hari abapfa bakahita bajya mu ijuru, ndetse ko nyine muri purigatori abantu babazwa igihe gito hanyuma bagahabwa ingororano bakajya mu bugingo buhoraho. Ibyo byose twabonye ko ari ibinyoma. Uyu murongo utubwira neza yuko nk'uko Imana abwiye Adamu ko uwapfuye ajya mu mukungugu, yamubwiye ko ntapfa azajya mu mukungugu, n'uyu murongo utubwira ko abazazuka ari abapfuye bakajya mu mukungugu. Uyu murongo uratubwira ngo aba mukungugu umwe ni mukanguke muririmbe, kuko ikime cyawe kimeze nk'igitonda ku byatsi kandi ubutaka buzajugunya abapfuye. Uyu murongo utwereka neza yuko aba mu butaka abapfuye bakajya mu mukungugu mu gitaka aribo bazazuka. Kandi iri jambo ndetse rikoresha ijambo gukanguka, rivuga ngo aha mukungugu umwe ni mukanguke muririmbe. Nkuko twabyize twabonye ko uwapfuye akajya mu mukungugu abameze nk'umuntu usinziriye, kandi koko uyu murongo nawo ukoresha ijambo gukanguka ugaragaza neza yuko igihe ababa mu mukungugu abapfuye bakaba basinziriye mu gitaka bazazuka, bazaba bameze nk'abantu bakangutse. Ndetse umurongo uravuga ngo ubutaka buzajugunya abapfuye. Uyu murongo rero uhuza n'iki Imana yavuze ibwira Adamu ngo n'upfu uzajya mu mukungugu, kandi uyu murongo uhakana inyigisho zose z'ibinyoma zivuga ko iyo umuntu apfuye ajya muri purigatori cyangwa ashobora kuzukira mu kindi kiremwa, cyangwa se ko umuntu ashobora gupfa akahita ajya mu ijuru. Ibyo ni ibinyoma, ahubwo iyo umuntu apfuye abasinziririye mu gitaka agategereza umuzuko uzabaho Kristo Yesu agarutse, cyangwa se agategereza umuzuko uzabaho ku iherezo ry'imyaka 1000. Igihe uko hazabaho imizuko ibiri nk'uko tugiye kwibona, hazabaho umuzuko w'abakiranutsi, umuzuko wa mbere wo birahita umuzuko wa mbere, ndetse hazabaho n'umuzuko w'abanyabyaha uzabaho nyuma y'imyaka 1000. Ijambo ry'Imana rikomeza ritubwira ngo iki? Ijambo ry'Imana ritwereka neza amagambo akomeye cyane. Iyo dusomye muri Yobu gice 19 umurongo wa 26 kugeza 27, naho ubwaha twereka ko Yobu yiringiraga iby'umuzuko, yiringiraga yuko napfa azazuka umunsi umwe. Amagambo ari muri Yobu gice 19 umurongo wa 26 27 atubwira ikintu gikomeye cyane. Amagambo aratubwira ngo ariko njye ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara mu isi. Yizeraga ko Yesu azaza kumupfira, kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana mfite umubiri. Aya magambo agaragaza neza yuko Yobu yizeraga ko nubwo yapfa igihe kimwe azazuka kandi amaso ye akabona Imana.
ngo nzayireba ubwanjye amaso yanjye azayireba sayundi nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Yobu rero yizeraga yuko napfa igihe kimwe azazuka, kandi ibyo byiringiro by'umuzuko ni nabyo Pawulo yari afite. Nubwo tubisoma mu Byakozwe n'Intumwa igice cyaho cya 24 umurongo waho 25 kugeza 26, hatubwira amagambo akomeye avuga ngo: kandi niringiye Imana ntegereje icyo abana bo bategereje, yuko hazabaho kuzuka kw'abakiranutsi n'abakiranirwa. Nicyo gituma mirimbanira kugira umutima utandaga ikibi ngira n'Imana cyangwa abantu iminsi yose. Aya magambo twereka uburyo Pawulo yahirimbaniraga kugira umutima utaramurega ikibi agirira Imana. Mu yandi magambo, yirindaga kuba yanyuranya n'ubushake bw'Imana. Yari azi neza ko hazabaho umuzuko w'abanyabyaha n'abakiranutsi, kandi Pawulo yifuzaga kuzuka mu muzuko w'abakiranutsi. Birumvikana iyo bivuze ibibi bivuze ibyaha, kandi Pawulo yirindaga kugira umutima umurega ikibi. Mu yandi magambo, umutima umurega icyaha. Niyo mpamvu Pawulo yari afite ibyiringiro by'umuzuko, kandi yashakaga kuzuka mu muzuko w'abakiranutsi. Niyo mpamvu yavuze amagambo akomeye, kandi niringiye Imana ntegereje icyaba nabo bategereza yuko azaho umuzuko w'abakiranutsi n'abakiranirwa. Yari azi ko azaho umuzuko w'abakiranutsi n'abakiranirwa. Nicyo gituma mirimbanira kugira umutima utandaga ikibi ngirira Imana cyangwa abantu iminsi yose. Kwa Pawulo ibi yabikoraga kugira ngo azabe mu mugabane w'abakiranutsi, mu muzuko wa mbere w'abakiranutsi. Ijambo ry'Imana rivuga iby'imizuko ibiri, ndetse na Yesu yagarutse kuri izi mpande ebyiri z'imizuko izabaho z'abanyabyaha, umuzuko w'abanyabyaha ndetse n'umuzuko w'abakiranutsi. Reka dusome muri Yohana igice cya 5 umurongo waho wa 28 kugeza umurongo 29, twumve amagambo Yesu ubwe yivugiye yerekeza kuri iyi mizuko ibiri. Yaravuze ngo: nimutangazwe n'ibyo ku gihe kizaza, ubwo abari mu bituro byose bazumva ijwi rye bakavamo, abakoze ibyiza bakazukira ubugingo, n'abakoze ibibi bakazukira gucirwaho iteka. Tuzi amagambo neza akomeye avuga yuko icyaha ari ukwica amategeko y'Imana, kandi iyo bivuze ibibi mu maso y'Imana ni ibinyuranye n'amategeko yayo, kandi ibyiza mu maso y'Imana ni ibihuje n'ibyo yategetse. Ijambo ry'Imana nk'uko bitubwiye Yesu ubwo abitangaza avuga yuko abari mu bituro bazumve ijwi rye bakazuka, bivuga ko ijwi rya Yesu niryo rizazura abapfuye ngo bazava mu bituro, abakoze ibyiza bakazukira ubugingo, ubwo n'uruhande rumwe rw'umuzuko w'abakiranutsi, n'abakoze ibibi bakazukira gucirwaho iteka. Uyu uvugwa ahantu umuzuko w'abanyabyaha uzabaho nyuma y'imyaka 1000. Mbese uyu muzuko Pawulo avuga ate? Reka dusome amagambo akomeye cyane mu gice cya 4 cy'urwambiro rw'Abatesaloniki duhereye ku murongo waho wa 15. Haranditse ngo: iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami, yuko twebwe abazabakiriho basigaye kugeza kukuza k'umwami tutazabanziriza na hata basinziriye, kuko umwami ubwo azaza amanutse ava mu ijuru arangurira ijwi rya rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Uyu murongo uravuga ngo abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kugera gute kuzuka. Iri jambo ngo nibo bazabanza rigaragaza ko azabaho n'undi muzuko, ariko abasinziriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazabakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuye mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko maranisha imibabaro kugira nayo magambo. Aya magambo agaragaza neza yuko abasinziriye muri Kristo, nkuko tubibona duherero ku murongo wa 13, aho Pawulo avuga ngo: ariko bene data, ntidushaka ko mutamenya ibyo abasinziriye, mutabara nk'abandi badafite ibyiringiro. Twakomeje tubyiga neza yuko Bibiliya ifata abapfuye nk'abasinziriye, kandi niko twanabisomye muri Yesaya ngo abamukungugu umwe nimukanguke. Yesaya nawe ubwe ura murongo uri muri Yesaya ugaragaza neza yuko abapfiriye muri Kristo Yesu bakajya mu mukungugu, nibazuka bazameze nk'abakangutse kimwe n'abapfuye n'abapfiriye mu byaha. Bose bazazuka bameze bazameze nk'abantu bavuye mu bitotsi. Niko ijambo ry'Imana ribyigisha. Bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho, abandi bakangukire gucirwaho iteka. Nkuko
tugiye gukomeza tubibona. Uyu murongo uvuga amagambo akomeye ngo kuko umwami ubwazaza amanutse ava mu ijuru, arangurira ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'imanda y'Imana. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Abapfiriye muri Kristo Yesu, abo abapfuye bafite ibyiringiro muri Kristo Yesu, abapfuye bamwizera. Gupfira muri Kristo Yesu, aba ni abapfuye bamwizera kandi ni abapfuye bumvira ubushake bwe. Yesu yaravuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo uhora muri we uvuga ko ahora muri we akwiye kugenda nk'uko yagendaga. Aba ni abantu bahirimaniye kugira imico nk'iya Kristo. Kristo yaravuze ngo nitonderaga amategeko ya Data, kandi ahamagarira abamwizera bose kugenda nk'uko yagendaga bumvira amategeko y'Imana. Abari muri Kristo Yesu rero bose, nk'uko ijambo ry'Imana ritwigisha, bagenda nk'uko Kristo yagendaga, nk'uko tubibona mu rwambere rwa Yohana igice cyaho cya kabiri dusomye ku murongo wa gatandatu, haranditse ngo kuko uvuga ko ahora muri we nawe akwiriye nawe kugenda nk'uko yagendaga. Niyo mpamvu iyo tubwira ngo abapfiriye muri Kristo Yesu nibo bazabanza kuzuka, aba rero ni abapfuye bizeye Yesu kandi ni abapfuye bamwumvira, bumvira ubushake bw'Imana. Nibo bazabanza kuzuka, abo Bibiliya ivuga ko ari abakiranutsi kuko bumviye ibyo Imana ivuga babishobojwe no kwizera Yesu. Aba nibo bazabanza kuzuka. Umuzuko wa mbere uko Bibiliya wigisha uzaba ari umuzuko w'abakiranutsi. Rero bavandimwe, Satani yamaze kwinjiza inyigisho nyinshi z'ibinyoma mu bantu bavuga ko nta muzuko uzabaho, abantu bavuga yuko bagomba kwirira bakinywera, ko nta muzuko uriho. Ndetse ubona abantu bumva rwose ko iyo babonye umuntu upfuye bumva hari birangiriye aho, ariko ntagara aho biba birangiriye. Ijambo ry'Imana, ijambo ryo kwizerwa, ijambo ry'ukuri ryandikishijwe n'Imana itabeshya, ritubwira ko hazabaho umuzuko. Inyigisho zose za Kiliziya Gatulika cyane izerekeza kuri purigatori ni inyigisho zihakana umuzuko. Inyigisho zivuga yuko abapfuye bajya muri purigatori, bashobora gusabirwa amasengesho, bakababazwa gake muri purigatori, hanyuma bakajyanwa mu ijuru. Izo ni inyigisho z'ibinyoma. Inyigisho zivuga yuko nk'uko natangiye mbivuga, umuntu ashobora gupfa akazukira mu nyamaswa. Izo ni inyigisho nazo zihakana umuzuko. Ubwo birumvikana ko niba umuntu ashobora kuzukira mu kindi kiremwa, bavuga yuko wakoze ibibi ashobora kuvukira mu kiremwa kibi nk'inzoka cyangwa akazukira mu giceri, naho wakoze ibyiza akazukira mu gisiga cyangwa izindi nyamaswa tubona zibayeho nk'igisiga cyangwa se nk'inyoni iguruka. Ibyo byose ni ibinyoma. Ubwo birumvikana niba umuntu ashobora kuzukira mu zindi nyamaswa, mbese ubwo umuzuko wundi waba ukenewe waba ari uwiki? Izo nyigisho zose zihakana ko hazabaho umuzuko ku iherezo ry'ibihe. Kandi izi nyigisho zihumuriza imitima y'abantu, bumva ko nta rubanza ruriho, bumva ko na nyuma yo gupfa nta rubanza ruriho. Ndababwiza ukuri yuko ubu turi mu gihe cy'urubanza, kandi ijambo ry'Imana ritubwira neza yuko nyuma y'urupfu hazabaho umuzuko, kandi ko abanyabyaha bapfuye banga kumvira amabwiriza y'ijambo ry'Imana bazazuka ku iherezo ry'imyaka igihumbi ngo batangarizwe imyanzuro y'urubanza, kugira ngo bahabwe ibikwire n'ibyo bakoze bakiriho, baharwe ibihembo by'ibyo bakoze. Nshuti mbabwiza ukuri bavandimwe, buri wese azahembwa ibyo yakoze akiri muzima. Nta mpamvu yo kwizera ko nta muzuko uzabaho, kuko iby'ijambo ry'Imana byose ryavuze byarasohoye. Turi kubona ubu ngubu gusohora k'ubuhanuzi bwo mu ijambo ry'Imana. Turi kubona icyo Imana yavuze, kandi ibyo Imana yavuze byose bikabaho. Mbabwiza ukuri n'ibisigaye byose bizabaho nta kabuza. Ijambo ry'Imana ryahanuye ibintu byinshi, byose biri gusohora imbere y'amaso yacu. None mwibwira yuko ibyo byavuze by'umuzuko byo bitazabaho? Reka mbabwiza ukuri bavandimwe, uko nukwikira abantu bagaseka. Ndababwiza ukuri yuko nta bantu zubwo mu byanditswe bigera butazasohora. Iki jambo ry'Imana rivuga kizabaho n'umuzuko uzabaho, kandi abantu bakomeza kuba mu byaha bakumva yuko ngo iherezo ryabo ari urupfu gusa. Ndababwiza ukuri yuko abo bakomeza gukora ibyaha banga ubutumwa bwiza, banga kwihana, bazazuka mu muzuko wa kabiri bagacirwaho iteka kandi bakarimbuka. Ijambo ry'Imana rigazaga ko hariho umuzuko, ngo tugiye kubisoma mu gice nk'uko twabisomye. Hazabaho umuzuko kandi abazazuka bwa mbere ni abakiranutsi, nibo bazazuka mugabane wa mbere, bakazukira kubaho by'iteka ryose, bakazukira kubona ubugingo by'iteka ryose. Iyo dusomye mu rwa mbere rw'Abakorinto igice cyaho cya 15, tuhabona amagambo akomeye agaragaza neza uburyo tudakwiriye guhinyura umuzuko, kandi uburyo iki jambo ry'Imana rivuga ari ukuri. Ndetse muri iki gihe usanga hari n'abantu batemera ko Kristo Yesu atazutse. Ariko uyu murongo utubwira amagambo akomeye avuga ngo, ariko ubwo abantu babwiriza ibya Kristo yuko yazutse, bamwe muri mwe bavuga bate yuko nta uzuka. Hari abantu bavuga ko nta uzuka, nyamara Kristo yarazutse. Reka mbabwize ukuri bavandimwe, kuba Kristo yarazutse ni igihamya gikomeye kigaragaza yuko azanazura bamwizeye bose. Umuzuko wa Kristo
ni igihamya gikomeye kigaragaza yuko n'abapfire muri Kristo yose azabazura. Kuko imiziko yose ikomoka mu muzuko wa Kristo, kuba Yesu yarapfuye akazuka ni igihamya gikomeye, ni ibyiringiro ku bamwizera by'uko naho bapfa azabazura, kandi ubwo yarabyivugiye. Ijambo ry'Imana ku murongo 13 mu cye cya 15 cy'urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorinto haranditse ngo, niba nawe uzuka na Kristo ntarakazuka, kandi niba Kristo atazutse ibyo tubwiriza ni iby'ubusa, no kwizera kwanyu kuba kubaye kubusa. Ndese natwe tuba tubenetse ko turi abagabo bo guhamya Imana ibinyoma, kuko twayihamije yuko yazuye Kristo uwitazuye n'abapfuye batazuka. Ubwo Imana yabihamye ibinyoma, ntangazwa n'abita abakristo ariko nabo bafite ishidikanya kuri icyo kintu. Ugasanga umuntu ni umukristo ariko nabo afite ishidikanya ku kigendanye n'umuzuko, waba ari umukristo nyabaki. Nyamara ikigaragaza ko abantu batanizeye yuko hari umuzuko uzabaho, abantu batanizeye yuko ahari hari ingorane y'abakiranutsi, ubure n'abakristo babayeho nk'abapagani. Mbese umukristo yaba yizeye ko hazabaho umuzuko, abanyabyaha ko bazazuka bagahabwa ingororano z'ibyo bakoze bagacirwaho iteka kandi bakajugunywa muri genomu, kandi ko n'abakiranutsi bazazuka bagahabwa ubugingo buhoraho. Mbese waba ubyizeye uri umukristo ugakomeza kugira ubukristo budashyitse, ugakomeza kwishimira kwica amategeko y'Imana, ndetse ugakomeza kwishimira kugundira ibyaha? Nshuti muvandimwe, ibikorwa ubwa uburyo abantu babayeho, uburyo abantu babayeho mu bukristo budashyitse kandi budafashije, ubwabyo bigaragaza yuko ahari basa nabo batanizera ko umuzuko uzabaho. Nyamara umuzuko uzabaho, ndetse abapfuye bizeye Yesu Kristo bazazuka. Uyu murango uratubwira ngo, niba abapfuye batazuka na Kristo ntarakazuka, kandi niba Kristo atazutse kwizera kwanyu ni kukigira umumaro, ahubwo muracyari mu byaha byanyu. Kandi niba bimeze bityo, n'abasinziriye muri Kristo bararimbutse niba Kristo atarazutse. Ariko Kristo yarazutse. Niba wizeye ko Kristo yazutse, ni igihamya gikomeye kigaragaza yuko azanazura mwizeye bose. Amagambo akomeza atubwira ngo, niba muri ubugingo Kristo ariwe twiringiye gusa kandi atarazutse, niba ariwe twiringiye gusa, tuba duhindutse bo kugirirwa impuhwe kuruta abandi bantu bose. Ariko si uko biri. Uyu murongo ku murongo 20 hari amagambo 20 avuga ngo, ariko noneho Kristo yarazutse, niwe muganura w'abasinziriye. Kuko urupfu rwazanywe n'umuntu, niko no kuzuka kw'abapfuye kwazanywe n'umuntu. Nkuko bose bakoshwe gupfa na Adamu, niko bose bazahindurwa bazima na Kristo. Aya ni amagambo y'ibyiringiro akomeye cyane, agaragaza neza yuko nkuko abantu bose bakoshwe gupfa na Adamu, ijambo ry'Imana rivuga neza yuko Imana yabwiye Adamu ngo umunsi wari no kurya igiti no gupfa uzapfa. Umunsi Adamu yirengagije itegeko ry'Imana akarya ku giti yamubujije kuryaho, Adamu muri we yibibyemo imbuto y'urupfu, kandi n'abamukomotseho ingaruka y'urupfu yakomeje kubakurikirana. N'abamukomotseho barapfa, kandi mba nakubwiye ngo uzasubira mu mukungugu. Uko niko abakomotse kuri Adamu bose bapfa bakajya mu mukungugu. Ariko ibyiringiro bikomeye ngo nk'uko urupfu rwazanywe n'umuntu ari we Adamu, niko no kuzuka kwazanywe n'umuntu ari we Kristo. Nk'uko bose bakoshwe gupfa na Adamu, niko bose bazahindurwa bazima na Kristo. Nshuti muvandimwe, umuzuko uriho. Iryo ni ijambo ry'Imana ritabeshya. Uko ni ukuri gukomeye kw'ijambo ry'Imana, ukuri gukomeye, ukuri guhindura umunyabyaha, kandi ukuri kubatura umunyabyaha, ni ukuri kw'iteka ryose kutubwira ko umuzuko uzabaho, kandi ko abapfire muri Kristo yose bazasohoka. Ikinyoma rero gikomeye cyane ni ikinyoma kiriho kivuga yuko ahari abantu bashobora kivuga ko Kristo azaza mu ibanga. Ubundi umuzuko ujyana no kugaruka kwa Kristo, ko Kristo Yesu nagaruka. Nk'uko twasomye mu Tesalonike, azavuga ijwi rirenga, ijwi ry'amari gukomeye n'imanda y'Imana, nuko abapfire muri Kristo bazuke. Iri jambo iteka Bibiliya itwigisha neza yuko Kristo Yesu azaza kumugaragaro, kandi ko amaso yose azamubona. Reka turebe mu byahishuwe duhereye mu gice cya mbere kibyahishuwe, dusome neza twumve iki ijambo ry'Imana ritubwira. Ritubwira ko Kristo Yesu azaza ku mugaragaro, kandi ko atazaza rwihishwa. Icyo kinyoma cyazanywe n'abajezuwite b'agaturika. Muri icyo gihe abajezuwite b'agaturika, ingabo za kigaturika ziba zigambiriye kugira ngo zicengeze imyizerere y'abanye n'ukuri kwa Bibiliya mu madini, mu matorero atandukanye ya giprotestanti. Abo bajezuwite nibo bazanye inyigisho z'ibinyoma zivuga yuko Kristo azaza rwihishwa. Amazina y'abajezuwite bazanye inyigisho n'abajezuwite babiri, umwe yitwa Alcazar undi yitwa Ribera. Abajezuwite bazanye inyigisho mu cya 585. Bazanye inyigisho ivuga yuko Yesu Kristo azabaho umuzuko wa rwihishwa. Nibo bazanye inyigisho y'ikinyoma ivuga yuko Antikristo azaza nyuma y'imyaka 1000.
izo ni inyisho z'ibinyoma bazanye inyisho yitwa preterism na futurism iyo gufata ubuhanuzi bwasoye ukabushyira mu gihe kizaza hirya kure ugafata n'ubuhanuzi butarasora ukavuga ko bwasohoye mu gihe cyashize iyo niyisho bita preterism na futurism yaje nyinuzanywe nabo bajesuiti b'abagatulika bagiye bacangira mu madini agi protestante aribo bita Alcazar ndetse na Ribera ayo magambo wayasoma mu gitabo cyitwa Truth Matters cyangwa se ukuri kuvugwe kuri page yaho ya 226 ndetse na 27 wasomaho ayo magambo cyo gitabo mu kinyarwanda kirahari cyitwa ukuri kuvugwa kuri page yaho ya 226 ugasoma ibyabo banyabinyoma bazinye izo nyigisho z'ibinyoma zidahuje n'ukuri ku ijambo ry'Imana nyamara ijambo ry'Imana ritubwira ko Kristo Yesu azaza kumugaragaro kandi amaso yose azamubona mu byashora amagambo avuga ngo reka duhere ku murongo wa 4 w'igice cya mbere ngiye bahana nabandikiye mwebwe aho matora 7 we muri Aziya ubuntu we muri imwe n'amahoro biva ku Mana iriho kandi yahozeho kandi zahoraho biva no ku myuka 7 iri imbere y'intebe yayo no kuri Yesu Kristo ariwe mugabo wo guhamya ukiranuka n'imvura yo kuzuka utwara abami bo mwisi udukunda kandi watwejeshejeho ibyaha byacu amaraso ye akadurindura abami n'abatambyi b'Imana yacu ariyo na se icyubahiro n'ubutware bibibye iteka ryose amena umurongo wa 7 uravuga ngo ari naho nshaka durarazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba uyu murongo aragaza ko yose amaso yose azamubona amaso yose azamureba ndetse n'abamucumise nabo bazamureba kandi amoko yose yo mwisi azamuborogerana none amena dukurikije icyo murongo uvuga ko ubwo Kristo Yesu azaza ari nacyo gihe azazuriramo abapfuye amaso yose azamubona iyo birivuze amaso yose ibivuze amaso y'abantu bose bari ku isi amaso yose azamureba amaso y'abayobozi bakomeye amaso y'abasirikare bakomeye amaso y'abanyacyubahiro bo ku isi abamaze gushaka gufata n'icyubahiro cy'Imana azamubonaje nako Kristo azaza rwishwa mbese yabatinye iki Kristo azaza rwishwa yaba ari Kristo umunyabwoba y'amagambo apfo by'umana bwa Kristo n'ubuhangange bwa Kristo amagambo avuga Kristo azaza gutwara abantu rwishwa ubwo si yaza gutwara abantu rwishwa atinye iki mbese ubwo yabatinye ibitwaro bya kirimbuzi bigezweho isi maze kugeraho mbese ubwo yabatinye yuko yabwaga igitero cy'abantu kikamubuza gutwara abakiranutsi aya magambo agaragaza neza yuko aba bantu n'abantu banga Kristo ku rwego bamugaragaza nk'umunyabwoba ku rwego bamugaragaza nka Kristo w'umunyabwoba ku rwego azaza gutwara abantu rwihishwa ahari atinye ibitwaro bya kirimbuzi by'abatuye isi ijambo ry'Imana si ukuri byigisha nshuti rigaragaza ko Kristo azaza ku mugaragaro aya magambo atubwira neza amagambo akomeye ngo daraza n'ibicu amaso y'abantu bose azamureba amaso yose azamureba ndetse n'abamucumise nabo bazamureba kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera nanone amen biravuga ngo amoko yose yo mu isi azamuborogera abo ni abari mu isi nyamara banze kumwumvira banze kwiyegurira Yesu Kristo banze kumwemera nk'igitambo kizima inama y'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi uwe soko y'imbaraga zibabashije kumvira amategeko y'Imana abo ni abavuga yuko kumvira amategeko y'Imana bidashoboka kuko banze kwiyegurira inama y'Imana ubashisha abamwizera kumvira amategeko y'Imana ndetse bakayahakana bagahindura n'isabato y'Imana wica rimwe abayisha amategeko y'Imana yose bireva ngamoko yose abantu bose azamuborogera ngamoko yose yo mwisi azamuburogera nanone amena niko ijambo ry'Imana rivuga nyamara abakiranutsi bo ntago bazamuburogera kuko Kristo azabaje kubatwara kandi ibyo bizaba ari byo byiringiro bategereje kuva na kera kose bazishima banezerwe kuko agakiza kabo kazaba gasohoye iri jambo ritugaragaza neza yuko amoko yose azamubona yuko amaso yose azamureba reka dusome amagambo akomeye cyane aboneka muri Mateo mu gice cya 24 dusome amagambo hari atwereka neza uburyo Yesu Kristo amaso yose nanone azamubona Mateo igice cya 24 Yesu naza amoko yose azamureba abantu bose bazamubona umurongo wa 33 igice cya 24 yaranditse ngo ubwo ni ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru n'amoko yose yo mu isi azaboroga amoko yose yo mu isi azaboroga abonye umwana w'umuntu aje kubica ibyo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'Imana bateranye intore ze mu birere bine uhereye ku mpera y'isi ukageza ku yindi mpera yaryo aya magambo agaragaza neza yuko amaso yo yose yo ku isi azabona Yesu bazamuborogera banze kumwizera Yesu aravuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye azagaruka aje kuzura abapfuye bamwizeye aje no gutwara abazaba bakiri bazima bamwiringiye bazaba ari umenyo ya rubamba
abarakariwe n'isi kandi isi iri hafi kuba zimangatanya ngibice abakristo zaje kubatabara azaza atabaye abamwizeye isi zaba yarakariye kukumvira amategeko y'Imana kandi bakumvira n'itegeko ry'isabato isi izaba izaba ishaka gukuraho ndetse ndabanyacyubahiro cyo ku isi bayobotse ibinyoma bakaza bafatanyije n'idini ry'ibinyoma kugira ngo bakureho amategeko y'Imana ndetse bakuraho n'isabato yera y'Imana kandi bakuraho n'abizera ukuri kw'ijambo ry'Imana n'ukuri kandi bakumvira isabato nk'uko ijambo ry'Imana ryabitegetse Yesu Kristo azaje gutabara mbe nabo azaza aje gutanga ubufasha kugira ngo atabare abazaba bakiri bazima bamwumvira abajyane mu ijuru kandi azaza aje no guhana abanze kumvira ukuri kw'ijambo rye. Ijambo ry'Imana rigaragaza ko amoko yose rera azamubona nk'uko aya magambo avuga ubwo ni mu kimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru n'amoko yose yo mu isi nibwo azaburoga abonye umwana w'umuntu aje mu bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi amoko yose rera azamubona nshuti ntabwo Yesu azaza rwihishwa amoko yose azamubona ndababwira ukuri yuko n'abahanga mu by'ibisasu bya kirimbuzi bazamubona n'abazi gukora ibitwaro bikomeye kuri iyi si bazamubona ntacyo bazabasha gukora ibitwaro bya kirimbuzi bizaba byabaye nk'ibikenyeri nacyo bizaba byakora ku mwana w'Imana nkuko tubisoma ku murongo wa 31 gice cya 25 cya Mateyo haranditse ngo umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika bose afite ubwiza bwe nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe amahanga yose azateranirizwa imbere ye uyu murongo rwose uhakana ikinyoma cy'abavuga ko Kristo Yesu azaza rwihishwa abo ni abatizera Bibiliya ni abahakana Bibiliya ntangazwa no kubona yuko iyi filime zigaragaza ko Yesu azaza gutwara abantu rwihishwa ari filime zamaze kugera abantu hose abaprotestanti benshi usanga bareba aya mafilime ukabona filime rwose ukabona ngo umuntu yararyamanye n'umwana we ngo aramubuze izo ni filime z'abajezuite filime z'ibinyoma zihakana ukuri kw'ijambo ry'Imana ntabwo birayigisha ibyo ntangazwa no kuba abita protestanti bamaze guhakana ukuri kw'amahame ya Bibiliya bizera ibi bintu bakizera aya mafilime y'ibinyoma imyizerere y'ibinyoma idakomoka mu ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rivuga amagambo akomeye yuko Yesu Kristo ubwe azaza amoko yose azamubona biravuga ngo amahanga yose azakoranirizwa imbere ye azateranirizwa imbere ye abantu bandura nk'uko umungera rubandura inama mu ihene amahanga yose azateranirizwa imbere ye ntabwo Yesu azaza gutwara abantu rwishwa nshuti uribeshya cyane iyi ni inyigisho y'ibinyoma idahuye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana twigisha ko Yesu naza amoko yose azamureba kandi biri twigisha neza yuko azaza n'imbaraga n'ububasha bukomeye azaza ntago azaza ari Kristo Yesu ucishijwe bugufi nk'uko yari ameze igihe yari mu isi bwa mbere yambaye umubiri kandi aje gucungura ikiremwa muntu yaje ari umukene ndetse avukira mu muryango wa gikene ariko azaza afite ubwiza bukomeye azaza afite ubwiza amaso y'abana atigeze abona azaza afite ubuhangange bukomeye amaso y'abana atigeze abona uwo murongo uvuga ngo iki dusonye mu gice cya 21 cyaruka umurongo wa 27 hari amagambo akomeye avuga ngo ubwo nibwo bazabona umwana w'umuntu aje mu bicu afite imbaraga n'ubwiza bwinshi ubwo nibwo bazabona umwana w'umuntu aje mu bicu azaba afite imbaraga n'ubwiza bwinshi iri jambo rivuga ngo azaba afite imbaraga n'ubwiza bwinshi ni ibintu nyine zaba ari imbaraga nyinshi n'ubwiza bwinshi ubw'amaso y'abantu adashobora kubonera ubusobanuro azaza afite imbaraga izi bitwaro bya kirimbuzi bidashobora no kugerageza habe na 0% gukoraho nshuti muvandimwe ikiza nuko wakwizera Yesu utitaye ku cyuri cyo ukamwumvira kandi ukumvira amategeko ye kuko azaza gutwara abamwizeye kandi abataramwumviye bose bazatsindwa n'urubanza niko ijambo ry'Imana ritubwira Yesu rero azaza uzumva amagambo akomeye y'ibinyoma avuga yuko nk'uko namaze kuvuga azaza rwihishwa kandi ayo magambo akaba ari amagambo anavuga yuko ngo no mu gihe cy'imyaka 1000 ni amagambo y'ibinyoma tuzanakomeza tuyiga twiga ibya Antikristo nk'uko tuzakomeza no kubyiga tuzabona neza ibintu byinshi bijyanye n'ibyo binyoma by'abo bagabo babiri ariwe bita Alcazar na Ribera abagabo bazanye ibinyoma bikomeye kandi byagize ingaruka zikomeye kwa protestanti benshi cyane inyigisho zivuga yuko Antikristo azaza nyuma y'imyaka 1000 inyigisho zivuga yuko mu gihe cy'imyaka 1000 ku isaha zaba ariho gukorwa ivugabutumwa ngo abayahudi bazaba bari kubwiriza ibintu byacitse izo ni inyigisho z'ibinyoma
Ntagari ko biri bivuga bivuga ko mu gihe cy'imyaka 1000 Satani azaba afungiye ku isi ntacyo akora nta muri mu gushuka umuntu azaba akora nta numuntu uzaba uri ku isi kuko abanyabyaha bazicwa n'ubwiza bwa Kristo ni ku ijambo ry'Imana ritubwira kandi rikatubwira neza yuko icyo gihe n'abakiranutsi bazaba bimuriwe mu ijuru kwimara na Kristo imyaka 1000 Ibyo rero nta muntu uzaba uri ku isi rero akubwiriza nta numuntu uzaba uri ku isi wo gushuka na Satani azaba afungiye ku isi abonye ku isi Ibyo tuzabyigiye ni nyisha y'ibinyoma yazanye nabo ba Jesuite babiri dukuriye kwa maso tukwizera kuri kwa Bibiliya tukirinda ibinyoma bidahuye no kuri ku ijambo ry'Imana Mbere yuko dusoma amagambo ari mu ntambara ikomeye reka dusome amagambo akomeye ari mu byashugishe cyaho cya 20 handitse amagambo akomeye avuga ngo Mbore nebe z'ubwami mbore n'abazicero bahabwa ubucamanza kandi mu nimyuka bacu ibihanga babahora guhamya kwa Yesu ni ijambo ry'Imana ariho bataramije nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo barazuka imana na Kristo imyaka 1000 uwo ni wo muzuko wa mbere abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashirira Ufite umugabo no kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera urupfu rwa kabiri ntibasha kugira icyo rutwara abameze batyo ahubwo bazaba batambye ibimana na Kristo kandi bazimana nayo imyaka 1000 aya magambo twereka neza yuko hari imizuko ibiri kandi aya magambo twereka neza ko umuzuko wa mbere ari umuzuko w'abakiranutsi kandi ko abapfuye basigaye nibazuka bazazuka nyuma y'imyaka 1000 amagambo twereka neza yuko abazazuka umuzuko wa mbere bahirwa kuko ari umuzuko w'abakiranutsi ni umuzuko uzahabwa ingororano y'ubugingo bwite Ni ku ijambo ry'Imana ritubwira ijambo ry'Imana kandi ritubwira neza yuko mu muzuko w'abapfuye hazahari umuzuko w'umwihariko iyo dusomye neza mu byahishuwe igice cya mbere y'amagambo twasomye aboneka ku murongo wa 7 uravuga ngo doraza n'ibicu kandi amaso yose azamureba ndetse n'abamucumitse nabo bazamureba abamucumise nabo bazamureba kandi amoko yose yo mwisi azamuburogera none amena aha ngaha aravuga abasirikare bateye Yesu amacumu kandi Yesu Kristo yahaye ibyiringiro abantu bamushinyaguriraga bamurega ibinyoma abatambyi ndetse n'abasirikare bose bamushinyaguriye ko bazamubona agarutse Yesu Kristo yabahaye iryo sezerano kandi koko bazamubona uyu ni umuzuko w'umwihariko uzabaho uyu muzuko uzabaho mu gihe cy'umuzuko wa mbere n'abanyabyaha abishe Yesu ku musaraba ndetse n'abatambyi bamureze ibinyoma bazazuka muzuko wa mbere kugira ngo bamwibonere aje mu cyubahiro n'ubwiza bitagereranywa nkuko Yesu yibasezeranyije kugira ngo bakorwe n'isoni kandi bamwarwe babonye uwo bishe uwo bareze ibinyoma mubeshyira uwo baregaga ibyaha atagira bamubonye agarutse ku bicu ari mu bwiza bwinshi reka dusome ayo magambo nkuko aboneka mu 26 cya Matayo dusomye ku murongo wa 34 Hari amagambo akomeye cyane ahari Yesu ubwe aha abantu isezerano ry'uko bazamubona Yesu yaravuze amagambo akomeye cyane akomeye avuga ngo Yesu aramusubiza ati wakabimenye kandi ndababwira yuko hanyuma muzabona umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ubushobozi bw'Imana aje kubicu byo mwijuru amagambo Yesu abwiraga abatambyi bari kumurega ibinyoma abatambyi bari kumurega ibyaha atagira arabwira ati muzamubona muzambona nje kubicu yabaye isezerano ry'uko ubwo azabagarutse bazamubona kandi bazazuka muzuko wa mbere kugira ngo iri sezerano ryubahirizwe kugira ngo bamubone ubwo azabagarutse niyo mpamvu no mu byashugishe cya mbere ku murongo wa 7 watubwiye ngo n'abamucumise nabo bazaboroga reka dusome amagambo ari mu ntambara ikomeye twumve icyo atubwira kuri page ya 448 haranditse ngo bidatinze iburasirazuba haboneka agacu gato kirabura kajya kungana na kimwe cya kabiri cy'ikiganza cy'umuntu ako gacu kari kazengurutse umukiza kandi kasaga n'agakikijwe n'umwijima impande zose ubwoko bw'imana bumenya ko icyo ari ikimenyetso cy'umwana w'umuntu bakomeza gutumbira ko gacu mu ituze ryinshi uko gakomeza kuza buhoro buhoro kegera isi ni nako karushaho kugira umucyo urabagirana n'ubwiza kugeza igihe gahinduka igicu kinini cy'umweru nk'amahindu kandi aho gitangirira hasaga n'ibiri mu by'umuriro naho hejuru yacyo hari umukororombya w'isezerano Yesu niwe wari imbere nk'umugaba w'umunyambaraga ubwo ntiyari wa muntu w'umunyamubabaro wo kunywesha cya gikombe gisharira kandi cy'urukoza soni n'amahano yose aje ari umuneshi mu ijuru no mu isi kugira ngo acire imanza abazima n'abapfuye ntabwo Yesu azaza yoroheje nka mbere azaza ari umuneshi azaza ari umunyembaraga mu vizi kuri bavandimwe
Indahemuka azaza ari indahemuka n'umunyakuri ashingiye ku butabera acimanza kandi akajya ku rugamba kandi ingabo zo mwijuru zari zimukurikiye ashagaho n'iterano ry'abamarayika bera batabarika mu njyana yo mwijuru bahanika indirimbo y'ibyishimo kirere cyose cyuzura urwererane abamarayika ibihumbi ka bihumbi icumi n'ibihumbi ka bihumbi nta karamu umwana w'umuntu yabasha gucishiriza ibyo bintu nta bwenge bw'umuntu upfa bushobora gutekereza uko umucyo w'ubwiza bwabyo ikuzo rye risesuye ijuru kandi si yuzuye ishimwe ry'abasingiza irabagirana nk'urumuri ubwo igicu gihoraho kizaba kigeze hafi ijisho ryose rizabona umutware w'ubugingo noneho ntazaba yambaye ikamba ry'amahwa muri rwa ruhanga rwe ruzira inenge ahubwo azaba atamijwe ikamba ry'ubwiza mu ruhanga ruzira inenge mu maso ye hazaba harabagirana umucyo nk'uw'izuba ryo ku manywa y'ihangu kandi ku mwambaro we no ku kibero cye handitse izina ngo umwami ugenga abami n'umutegetsi ugenga abategetsi imbere ye mu maso ha bose hari hasuherewe abahinyuye imbabazi z'imana bafatwa n'ubwoba bwo kubura ibyiringiro by'iteka ryose imitima irakuka kandi amavi yabo arakomangana kandi mu maso habo harasuhererwa abakiranutsi nabo bahinda umushyitsi batereye ijuru bati ninde ubasha guhagarara adatsinzwe babwize ukuri bavandimwe Yesu azaza mu buryo buteye ubwoba mu buryo nta karamu yabisobanura abanyabyaha ngo bazamuhunga bazagira ubwoba bukomeye hano baravuze ngo amavi yabo azakomangana kandi mu maso yabo hazasuhererwa abakiranutsi nabo bahinda umushyitsi batereye ijuru bati ninde ubasha guhagarara adatsinzwe abamarayika bahagarika indirimbo zabo habaho umwanya wo guceceka hanyuma bumva ijwi rya Yesu avuga ati ubuntu bwanjye burahagije maze mu maso y'abakiranutsi haramurikirwa kandi ibyishimo bisaba umutima w'umuntu wese nuko abamarayika bongera guhanika indirimbo mu gihe bari hafi kugera ku isi umwami w'abami amanukira ku gicu ahagoswe n'umuriro ugurumana ijuru rizingwa hamwe nk'umuzingo isi yose ihindura umushyitsi imbere ye kandi imisozi yose n'ibirwa bikurwa habyo imana yacu iraje kandi ntije bucece ibangirijwe n'umuriro ukongora ukikijwe n'inkubi y'umuyaga ihamagara wo mu ijuru n'abo ku isi ibahamagarira gukurikirana urubanza icura ubwoko bwayo babwize ukuri bavandimwe kristo ntabwo azaza ari umunyantege nke ahubwo azaza ari umunyeshi n'umunyambaraga icyizere ni uko twamwizera kandi tukamwumvira azaza aje guha abamwizeye ubugingo bw'iteka ku murongo kuri paje ya 149 abami batwara isi n'ibikomerezwa byayo abagaba b'ingabo n'abakuru n'abanyambaraga abakoreshwa gato kimwe n'abigenga bose biruha mu buvumo no mu bitare byo ku misozi ngo bihishe babwira imisozi n'ibitare bati nimutugweho muduhishe amaso yicaye kuri iriya ntebe ya cyami muduhishe n'uburakari bw'umwana w'intama uyu ni wo munsi ukaze w'uburakari bwabo ninde uzawurokoka ibishungiro biba birarangiye iminwa ivuga ibinyoma irazibwa urusaku rw'imbunda n'imivurungayo n'intambara birahosha reka mbwire nta mbunda nimwe izavuga inkweto zose z'abasirikari zateraga ubwoba igishura cyose cyazirinzwe mu maraso ibyo byose bizatwikwa bikongoke nta kindi cyumvikanaga uretse ijwi ritakamba n'iryo kurira no kuboroga urwamo rukomeye ruvuye mu kanwa k'abahoze bakobana rugira ruti umunsi ukomeye w'umujinya w'uwiteka uraje ninde ubasha guhagarara adatsinzwe abanyabyaha basaba imisozi n'ibitare ngo bibagwe hejuru bibahambe aho gusumirwa n'uwo banze bakamusuzugura mbega amagambo akomeye agaragaza uburyo kristo yesu nagaruka banze kumwizera bazakorwa n'isoni hari abantu muri iki gihe bavuga ngo azaze ngo arebye tuzamukorera ndababwiza ukuri yuko azaza mu mbaraga zikomeye azaza mu bushobozi bukomeye ku buryo intwaro z'isi zizahinduka nk'ibikenyeri nk'uko tumaze kubisoma abanyacyubahiro bo ku isi amavi yabo azakomangana azaza mu cyubahiro gikomeye icyubahiro amaso y'umuntu atigeze abona icyiza ni uko twamwizera kugira ngo bazagaruka tuze mu mugabane w'abakiranutsi nicyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu amen reka dusenge Data twese tugushime amagambo twigishije udukomeze udehe kwihana kandi udehe kwizera kugira ngo tuze mu mugabane w'abazazuka mu muzuko wa mbere w'abakiranutsi kandi umwuka w'imana atubashe gutsinda icyaha n'igisa nacyo atubashe kumvira amategeko yawe kugira ngo tuzabashe kubana nawe ubwo uri hafi kugaruka vuba bidatinze mu izina rya Yesu amen.